Bakristo bavandimwe inshuti z'umusaraba ndabasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Ni jewe Patrick turi kumwe kuri mugoroba. Kandi ndabasuhuza mbifuriza no guhagarara mwemye muri iminsi twatewe n'iki cyorezo cyitwa coronavirus cyajengereje amahanga yose, kikazunguza abakuru, kikazunguza abakire bari kuri isi, abapresident. Murabona kino cyorezo ukuntu gifite imbaraga, murabona ibibuga by'indege byafunzwe, murabona ubundi hajya haza ingwane runaka, ariko haza ingwane runaka ugasanga zirimo zireba abantu batoye. Ariko kubera ko Imana ashatse kwerekana imbaraga zayo, kino kintu cyateye abapresident ubwoba, kino kintu cyateye abaminisitiri ubwoba, kino kintu cyateye abazungu ubwoba, kino kintu cyateye ibikomangoma cyangwa se bihanganye tuzi kuri isi, bya bindi bitatinyaga intambara, bya bindi bitatinyaga indwara zisanzwe, bya bindi bitatinyaga inzara, bya bindi bitatinyaga, yani bya bindi byahoraga bisa naho bifite ubwihisho. Uyu munsi nabwo bya bikomangoma bikomeye nabyo byemeye ko hari ingorane. Kino kintu rero kuri twebwe abasoma ubuhanuzi, abiga ubuhanuzi n'abasoma ibyanditswe byera, iki kintu ntabwo gishobora kuba ari ikintu twakwitsa ko ari ikintu gishyashya kuri twe cyangwa ari gishyitsi. Ibi bintu birabaye, ntabwo tuzi igihe kizashirira, ariko ndagira ngo nkubwire ko kandi ntaguciye intege, n'iki nigishira hashobora no kuza n'ikindi, nubwo n'iki kirangaha tutazi igihe kizashirira. Ibi bintu ndagira ngo nkubwire ko bidatangiye mu mwaka wa 2020 gusa, ahubwo byahereye cyagiye mu bustani bwa Edeni, igihe umusaza wacu yibeshyaga agakora ikosa, akarya ku giti Uwiteka Uhoraho nyingabo yamubujije. Nibo munsi nibwo byatangiye. Kubw'ibyo rero kino kintu kubasoma Bibiliya, kubiga ubuhanuzi, ku bantu bafashe Yesu Kristo bakamugira urutare, ntago ari ikintu gishyashya. Niyo mpamvu abenshi muri iminsi cyaje, ntago benshi kigeze kibabaza umutima, nubwo dufite ubwoko gishobora kuduhitana nk'abantu bambaye umubiri, nubwo byadufungiye akazi, nubwo byadutereje inzara, ariko abasoma ibyanditswe byera kandi bakabyigana umwete barazi neza ko kino kintu cyagombaga kuza, kubera ko basoma ibyanditswe byera. Iki kintu rero kije kiyongera ku bupfubyi, kije kiyongera ku bupfakazi, kije kiyongera ku burwayi abantu bafite, kije kiyongera ku nzara, kije kiyongera ku bushomeri, kije kiyongera ku bukene, kije kiyongera ku mirimo itakera, kije kiyongera ku mvura zirimo gusenyera abantu, kije kiyongera ku bihuha by'intambara biri kuri isi. Kandi ndagira ngo nongere nkusubiremo ko iki kintu hashobora no kuza ikindi kirenzeho. Ibingibi sungi bivuze ni Bibiliya, kubera ko ijambo ry'Imana riravuga ngo mu minsi ya nyuma ngo hazaza ibintu bikomeye cyane, ngo harimo n'ibitagira amazina. Iyi ndwara bita ngo ni coronavirus ntabwo twajyaga twisoma mu bitabo, ntabwo abarimu bajyaga bayitwigisha. Twari tuzi malaria, twari tuzi typhoide, twari tuzi sida, twari tuzi diabete, twari tuzi kanseri. Iri zina bita ngo ni coronavirus cyangwa se ngo ni ugonjwa wa mapafu, homa ya mapafu, nubwa mbere tubyumvise. Umuntu kuvuga ko abakuru bacu bo kuri isi aba nibo babonye izina. Ubwo n'ubutaha nihaza ikindi kintu tutari dusanzwe, tutari tumenyereye, nabwo bazaduha izina ryacyo. Ariko ndagira nkubwire ko kino kintu gikomeye cyane. Ariko umuntu wese wumva ari nyuma Yesu Kristo ahagarariye. Iki nicyo cyagiye rero, aha niho rero Kristo, aha niho rero umuntu w'umugabo agaragarira, aha niho rero umukristo agaragarira. Iki ni ikintu ndahamya neza cyane ko hari abantu bahakanaga imbaraga z'Imana, ababa bakomeye cyangwa boroheje bahakanaga imbaraga z'Imana, ariko muri iyi minsi muri iyi minsi turi mu kintu kimeze nk'ishungura. Byanga bikunda, ndahamya ko hari abantu b'abapagani bapingaga ijambo ry'Imana, ndahamya ko hari abantu b'ibigogo bo kuri isi bajyaga bahunga, ariko uyu munsi bavuze bati byanga bikunda ahangaha harimo ukuboko kw'Imana. Izina ry'Imana bw'icyubahiro. Mbere yuko tuganira ku ijambo Mwuka Wera yashyize muri njyewe, ndakwinze ducishe isengesho rigufi dupfukamye dusenge. Mwami Mana ushobora byose, wowe uvuga rikijyana, wewe wahozeho, uriho kandi uzahora, turagushima kandi turaguhimbaza kuri uyu munsi. Baba, nubwo muri iyi minsi turimo guca mu bihe bikomeye cyane, ariko turazi neza ko ukomeza kutubera urutare. Baba, watubereye urutare cya igihe umusaza wacu Adamu yakoraga icyaha, ariko ukavuga ukemera kuza kwitanga. Kandi Baba Yesu, waje uzi neza ko ibyo bazagukorera kugira ngo twebwe dukire ntabwo byari ibintu bigushimisha. Waraje wambara umubiri,
kugira ngo wereke ko utwereke ko ikize hamwe natwe mwami. None mwami Yesu, icyakumoneye mu ijuru waraje uragikora, urakirangiza, urangije umaze kubona intsinzi urayidihereza, maze databuja usubira mu ijuru kujya kudutegura aho tuzaba. Uyu munsi wicaye ku ntebe y'imbabazi databuja. Umunsi wahagurutse turakwinze kugira ngo duhe imbaraga. Umunsi wahagurutse ku ntebe y'imbabazi nkuko wabivuze mu byahishuwe igice cya 22. Baba uduhe imbaraga tuzabe twarangije kukwitegura Baba Yesu. Turazi neza ko kuri isi hari byinshi bitujyana iburyo n'ibumoso, hari byinshi biduteye ubwoba kubera ko twambaye umubiri, ariko Baba Yesu dusabye imbaraga zawe databuja, ntabwo twabyishoboza kugira ngo tubashe dushikama no muri ibi ngibi ndetse n'ibizaza tuzakomeze kubana nawe mwami Yesu. Ibyo tubisabye tubyizeye mu izina ryawe ryera, amen. Aleluya. Bakristo bavandimwe, mu ndirimbo muri igitabo cy'indirimbo harimo indirimbo 166 ifite umutwe w'amajambo ivuga ngo ayi rutare rw'Imana. Sinyiririmba ndasomaho intero 3 gusa. Ngo ayi rutare rw'Imana, reka nguhungireho kubw'imbabazi zawe, kera waramenewe none ubu nkwihishemo umujinya w'Imana. Izina ry'Imana rw'icyubahiro. Uyu nguyu n'umukristo wari warabonye ko uyu muntu wahimbye indirimbo ayoboye na Mwuka Wera, abona ko Yesu Kristo ari ubuhungiro, ari urutare umuntu yihishamo iki? Umujinya w'Imana. Kuki batatubwiye ko ari ahantu twisha malaria? Ntabwo batubwiye ko ari ahantu twisha malaria. Ntabwo batubwiye ko ari ahantu twisha ubushomeri. Ntabwo batubwiye ko ari ahantu twisha ubupfakazi. Ntabwo abantu batubwiye ko ari ahantu twisha intambara zo kuri isi z'amasasu n'amacumu n'imihoro n'iki. Ntabwo abantu batubwiye ko ari ahantu twisha agisida z'imodoka. Ni ahantu twisha umujinya w'Imana. Maana yake Imana iterwa umujinya n'iki? N'icyaha, nicyo gituma itugirira umujinya, nta kindi kintu. Igituma rero bavuga ngo Yesu ni ahantu twisha n'urutare rwacu, kandi Bibiliya tukaba tuvuze ko atari ahantu twisha malaria n'indwara cyangwa se n'ubushomeri cyangwa se n'inzara, akaba ahantu ubwo twisha n'ahantu duhungira, n'umudugudu w'ubuhungiro duhungiramo twakoze ibyaha. Igituma atari ahantu ho guhungira malaria gusa, igituma atari ahantu ho guhungira indwara gusa, igituma atari ahantu ho guhungira ubukene n'ubushomeri n'inzara n'ibiza n'iki byose, akaba ari urutare duhungiramo umujinya w'Imana. Nuko Kristo icyamanuye mu ijuru ntabwo yaje hano kuri isi kuza kurangiza malaria. Ikintu nyamukuru cyari kigamije kimanuye umwana w'Imana Yesu Kristo, si ugukuraho malaria ziri kuri isi, si ugukuraho ubupfakazi, si ugukuraho ubupfubyi, si ugukuraho agisida z'indege, izo mu mazi, izo mu kirere, izo ku butaka, si ugukuraho abicanyi bari kuri isi. Apana, iyo abishaka aba yarabikoze mugabo, kubera ko umwana w'Imana yarazi neza ko hano turi atari iwacu, ahubwo iwacu ari mu ijuru. Niyo mpamvu mu bintu yagiye arwanya, mu bintu ikintu cyamuzanye nyamukuru ari ukuza kutwereka inzira y'ukuri, ukuntu twabigenza, kuza kutwiyereka, akatwibwira, none akatwereka ubuzima dushobora kubaho tukitonera amategeko ye kugira ngo tuzabe he aho yaduteguriye. Izina ry'Imana y'icyubahiro. Akaba ariyo mpamvu muri cya gihe igihe Kristo yari ahangaha, hari abarwayi bari bahari, ntabwo abakijije bose. Hari abapfakazi bose, ntabwo arinjije ibibazo byabo bose. Hari abantu bari muri gereza, guhera kuri Yohana wari umwigishwa we. Igihe Yohana ari muri gereza yarapfuye, Kristo arahari. Ikiro ni cyerekana ko ikintu nyamukuru cyazanye umwana w'Imana Yesu Kristo ntabwo ari ugukiza indwara, ntabwo ari ugukiza ibyago biri kuri isi, ntabwo ari apana. Iyo abishaka barabikoza, ariko ikintu nyamukuru cyamuzanye nuko kugira ngo atwereke inzira y'ukuri n'ubugingo, atwigisha tubere mwarimu, arafu agenda tubere urutare. Izina ry'Imana rw'icyubahiro. Muri umugoroba tugiye kwiga insanganyamatsiko ifite umutwe w'amajambo uvuga ngo mbega Yesu Kristo ni urutare wihishamo. Haleluya. Mbega Yesu Kristo ni urutare wihishamo. Niba tuvuze ngo mbega Yesu Kristo ni urutare wihishamo, nk'uko ino ndirimbo imaze kuvuga, iyo tuvuga gutya bigaragara ko ubwo abakristo bafite urutare bihishamo umujinya w'Imana, muri urwo rutare akaba ariho bishimira, ndetse ukaba kwihishamo n'ibindi bibazo
urabyumva? Abakristo bakaba barabonye ko Kristo ari urutare, bihishamo umujinya, bihishamo bindi bintu bibaza kuri isi, kubera ko iyo umuntu afite indwara, iyo umuntu ashonje, iyo umuntu ashomereye, ukegera Yesu Kristo nk'urutare rwawe, birashoboka kugahamana indwara yawe ariko ukumva ukomeye. Birashoboka kugahamana ubushomeri bwawe ariko ukumva ukomeye. Birashoboka kugahamana muri gereza ariko ukumva ukomeye. Birashoboka kugahamana ugakomeza kwambara ubusa ariko ukumva ukomeye. Kubera iki? Wikomereje ku rutare Yesu Kristo. Izina ry'Imana bw'icyubahiro. Ubwo rero niba Kristo bigaragara ko ari urutare abantu bajya kwishamo, ariko akaba ari abamwemeye bonyine, hari abandi batamwemeye. Icyo tucyumvikaneho. Hari abandi batamwemeye ariko nabo bajya bagira mu bindi bikomerezaho. Ibi bivuze kwamba hari iki? Hariho amoko menshi y'urutare. Yes, tubyemeranye. Hari amoko menshi y'urutare abantu bishingikirizaho. Abakristo ubwoko, abakristo ubuhungiro bwabo cyangwa se ubwigubeko bwabo cyangwa se ubwisho bwabo ni Yesu Kristo, niwe rutare rwabo. Izina ry'Imana bw'icyubahiro. Me abamwanze bamwihakanye, nabo bajya bagira ibindi bibashimisha. Niba uvuga uti mfite Yesu Kristo urutare, abandi b'abapagani, abandi bahakanye, nabo bafite urutare rwabo. Bishobora kuba urutare rwabo ari amashuri yabo. Wowe uvuga uti Kristo, usenga Imana buri gitondo buri mugoroba, waba ukizuga ukizera Imana ukayegera, waba ukenye ukizera Imana, waba warwaye gutyo ukegera Imana, waba wishimye gutyo, muri situation zose ukegera Imana. Hari abandi nabo muri situation zose bategera Yesu Kristo nk'urutare rwabo, ariko bagira ahandi bajya. Arashobora kujya ku mupfumu akamubera urutare, niko yibeshya. Arashobora kubona education ye ari urutare, arashobora kubona urwego rwe afite mu itorero ari urutare, arashobora kubona idini rye ari urutare, arashobora kubona kuba ari president ari rwo rutare rwe, arashobora kubona ubwoko bwe ari rwo rutare rwe, arashobora kubona imbaraga ze ari rwo rutare rwe, arashobora kubona ndetse n'ikinyoma cye ari rwo rutare rwe. Kurya ubona wumva wishimye muri Yesu Kristo, ukaba arahisemo Yesu Kristo, ukavuga uti uru ni rwo rutare nihishamo, n'abandi bafite ahandi bihisha. Ariko uko tubizi, hariho muri ubu tubonye ko harimo amoko menshi y'urutare abana abantu bashobora kwihishamo. Ubwoko bwemewe gusa ni Yesu Kristo wenyine. Izina ry'Imana bw'icyubahiro. Uyu niwe rutare umuntu ashobora guhungiraho, agahunga icyaha, akagenda agapfukama agasaba imbabazi, Kristo akamubabarira. Aha, uyu niwe rutare ushobora guhungiraho wabuze akazi. Uyu ni rwo rutare ushobora kwigobekamo wumvise inkuru mbi. Uyu ni rwo rutare ushobora kujya kwishimiraho wabonye inkuru nziza. Uyu ni rwo rutare ushobora guhungiraho wumva uri umukobwa ubona ugiye guhera ku ziko. Uru ni rwo rutare amasasu arimo kuvuga n'amabomba arimo kugura mu ushobora kwigobekaho, Imana ikakwambutsa kugera mu gihugu kitarimo intambara. Uru ni rutare rw'Abakristo. Izina ry'Imana bw'icyubahiro. Kandi nkuko nari maze kubwira, wibuke ko mu mategeko y'Imana itegeko rya mbere rivuga ngo, katurebe ukuntu itegeko rya mbere rivuga, urebe ukuntu hariho amoko menshi y'urutare. Itegeko rya mbere ravuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yawe. Ntukagire izindi mana. Aka ni akanwa k'Imana kabivuga, ntago ari amajambo ya Musa. Ni Imana uhora witeka nyingabo, Imana ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo nimo kuvuga ngo ntukagire izindi mana. Okay, no kuvuga hari izindi mana. Imana uhora witeka nyingabo, uwaranye isi n'ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo, arazi neza ko hariho izindi mana. Ni naho mpamvu Imana yagiye gufungura akanwa kayo ikavuga, ikabwira ubwoko bwayo, natwe ikatubwira ngo nimuzunamira imana z'abanyamahanga. Izina ry'Imana bw'icyubahiro. Kubw'ubyo rero, niba Imana ubwayo ari yavuze ngo ntimuzunamire n'imana z'abanyamahanga, ngo ntuzagire izindi mana yo kubita imbere, ni kimwe nuko hari abandi, hariho ubwoko bwinshi bw'urutare. Niba dufite Yesu Kristo nk'umukiza wacu, n'abihakanye Imana nabo bafite ikindi kintu bishingikije. Icyo kindi kintu kitari Yesu ni bandia, cyangwa se twakwita ngo ni fake. Izina ry'Imana bw'icyubahiro. Mu Kristo muvandimwe, wa mugabo we, wa mugore we unyumva, muri minsi
ndakwifurije muri minsi turi mu bihe twatewe n'indwara, ndakwifurije kuba maso kandi ukagerageza no kwirinda abantu bameze nka Hananiya dusanga muri Yeremiya igice cya 28. ubwo Yeremiya mu gice cya 27 Imana yari imaze kumutuma kubikomangoma byari byaje kwa Sedekiya umwami w'Abayuda ngo agende ababwire ngo bace bugufi ngo bumvire Nebukadinezari ngo kubera ko yamuhaye kariya karere. Uwo ni Yeremiya Imana yamutumye aragenda abibwira bijya bikomangoma byari kwa Sedekiya byari byaturutse mu bihugu bitandukanye. Noneho muri Yeremiya 28 tukabonamo umuhanuzi bita Hananiya ngo aho zari umuhanuzi ariko akaza kubireka agatama amabwiriza y'Imana agatangira guhanura ibyo yishakiye. Aragenda ababwira ati Imana yakuyeho ubuhake, yakuyeho agahato, yakuyeho ingoyi. Ati kandi ikindi, uwo ni Hananiya, ati kandi ikindi bari abantu bajyanywe ejo bundi, ati mu minsi iri imbere minsi mike cyane barabagarutse, ati ndetse n'ibyanyazwe byo mu rusengero ati birabije. Uyu mugabo Hananiya wabeshyaga yarazi neza ko hari imizingo ya Yeremiya na Isaya ivuga ukuntu iminsi bazamara n'imyaka bazamara i Yerusalemu, bazamara i Babuloni. Yarabizi. Ariko kubera ishetani wari muri we, uyu Hananiya aragenda ajya kubeshya abantu. N'uyu munsi rero hari abantu bashobora kuba batunze Bibiliya, akaguhagarara imbere afite Bibiliya yera, akakubwira ngo iki cyorezo ngo nta kizadutwara, cyangwa se akavuga ngo ni ikiyaga ngo nta ndwara ihari, ndetse agashyiraho n'umunsi kizashirira. Twabonye kino cyorezo kiza, ntabwo tuzi umunsi kizashirira, ariko icyo tuzi cyo nuko gishobora no gushira kaza n'ikindi. Kirashobora gushira mu gitondo, kirashobora gushira nona, kirashobora guhagarara. Ariko abasoma ibyanditswe byera mugomba kwirinda bano bahanuzi babwira ngo hari amahoro kuri isi. Nta mahoro ahari. Amahoro atangiye kubura cyagiye mu bustani bwa Edeni ubwo umubyeyi wacu yibeshyaga akarya ku rubuto Imana yamubujije. Uwo munsi nibwo byatangiye. Ntago amahoro atangiye kubura igihe abanyayisiraheli bari mu Giputa. Apana. Ntago aribwo amahoro atangiye kubura. Ntago amahoro atangiye kubura igihe Imana yabwiraga Nowa ngo niyubake ubwato ngarimbure abana abantu bamunaniye. Ntago aribwo byatangiye. Ntago aribwo amahoro atangiye kubura. Amahoro atangiye kubura cyagiye kuri isi igihe urya mugabo papa wacu, sogokuruza wacu yemeraga guca ku itegeko ry'Imana muje ngo ntugakora iki akagikora. Uwo munsi niko byatangiye. Kandi icyo kintu kiracyakomeje. Ariko dufite amahirwe kubera ko igihe byabaga Kristo yaravuze ngo ndamanutse ngiye kumutabara. Niyo mpamvu rero yaje akatubera urutare. Ndasubiramo. Eske uyu munsi wa mugabo we, wa mugore we, wa mukobwa we, Yesu yaba ari we rutare rwawe? Ko tumaze kubona ko hariho urutare rw'amoko menshi. Kristo yaba arakubereye urutare. Muri mugoroba nkuko nabivuze insanganyamatsiko dufite irabaza ngo eske Yesu Kristo niwe rutare rwawe wihugikamo? Tugiye kurebera hamwe umuntu Imana yahaye umugisha. Iyo migisha yamuhaye aragenda ayigira ko rwo rutare rwe, maze bituma yishyira hejuru. Iteka iyo ufite urundi rutare wikingikirizaho rutari Yesu, icyo bikuviramo cyambere no kwishyira hejuru. Kubera ko iyo udafite Yesu nk'urutare rwawe, ugafata education ikakubera urutare, akawumva ari uyubakiyeho, ariyo fondation y'ubuzima bwawe, ugafata inyenyeri zawe, ugafata umwanya ufite muri leta, ugafata perime yawe, ugafata imbaraga zawe nk'abantu bagabo bagira imbaraga, wabona umugore ukaba ufite ubwiza bwawe ukabihindura ko urutare, ikintu kikuviramo cyambere no kwibona no kwirata. Ariko umuntu wafashe Kristo akamugira urutare rwe, ikintu cyambere kivamo cyambere kigaragara no kwicisha bugufi. Ashobora kuba akennye, ashobora kuba akize, ashobora kuba arwaye, ashobora kuba ashonje, ashobora kuba yumvise inkuru mbi, ashobora kuba yumvise inkuru nziza, ariko iyo Kristo yakubereye urutare koko, ikintu cyambere niyo udasetse inyuma mu mutima ubuseka. Igihe Yohana yari muri gereza benda kumuca ijosi, Kristo yari urutare rwe. N'igihe Yosefu bamukuraga mu rwobo, bamujyanye mu Giputa,
yakomeje kubona imana ye nk'urutare rwayo, nk'ubuhungiro bwayo. Akaba ariyo mpamvu igihe yageraga mu Giputa kwa Potifari, aho abandi bacumura, ariko umwana w'umuhungu abakomeza kugororoka. Ko sabwani Kristo, Imana yamubereye urutare nubwo ari mu ngorane. Hari abavandimwe bacu tugomba kwigiraho, bageze mu ngorane ariko Imana igakomeza kubabera urutare. Hari abavandimwe bacu bageze mu byiza ariko Imana igakomeza kubabera urutare. Ndakwifurije muvandimwe wanjye kugira ngo Imana izikubera urutare. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe umugabo bita Edomu, wiboneye Imana yahaye umugisha w'ikintu runaka, nk'uko ishobora guha umuntu kuba kapitene, nk'uko ishobora guha umuntu kumenya indimi nyinshi. Noneho yamara kumenya indimi nyinshi bikamubera iki? Bikamutera kwishyira hejuru. Umugabo bita Edomu niwe tugiye kureba. Izina ry'Imana ry'icyubahiro. Edomu niwe tugiye kureba. Umugabo nubwo atari umunyayisiraheli bwose, ariko burya ntuzagire ngo utazagira ngo Imana yita utazagira ngo Imana ikunda Yakobo wenyine. Apana, ahubwo Yakobo yamuhisemo kugira ngo azabere urundi rugero. Ariko Imana ntago yanga Abamoni, ntago yanga Abafilisitiya, ntago yanga Edomu, ntago yanga Abanyagiputa. Apana, ahubwo yatoranyije Yakobo ngo azabere urundi rugero. Ariko Imana ntago yigeze yanga abana bo kwa Isaka no kwa Yakobo, abana ba Esawu. Ntago ibanga, ahubwo gusa ibyo bakora nibyo bishobora gutuma ibaciraho iteka. Izina ry'Imana ry'icyubahiro. Tugiye kureba mu gitabo cy'umugabo bita Obadiya. Uyu Obadiya ni umwe mu bahanuzi batoya wahanuye mu gihe cy'ubunyage, maze Imana imutuma kuri Edomu. Obadiya igice cya mbere, ndetse ni nacyo gice cyonyine kiboneka hano. Ni igitabo gito cyane, turasoma n'amajambo make cyane. Hari umutwe w'amajambo uvuga ngo Imana izahana Edomu ibahoye kurenganya Isiraheli. Imana izahana Edomu ibahoye kurenganya Isiraheli. Reka tubanze dusome ijambo mike cyane. Ibyo Obadiya yeretswe, ibi nibyo Uwiteka Imana ivuga kuri Edomu. Twumvise ubutumwa buvuye ku Uwiteka, kandi intumwa yatumwe ku mahanga ati nimuhaguruke kandi natwe duhaguruke dutere ubwo bwoko. Dore mu yandi mahanga nakugize ishyanga rito, urahinyurwa cyane. Ubwibone bw'umutima wawe bwaragushutse, weho utuye mu bisate by'urutare, ukaba mu buturo bwo hejuru cyane. Ukibwira mu mutima wawe uti ninde wamanura akangeza hasi? Naho watumbagira hejuru nk'igisiga, icyari cyawe ukacyarika hagati y'inyenyeri, aho naho nzahakumanura ugwe hasi, niko Uwiteka uhoraho Uwiteka nyingabo avuga. Dusimbuke umurongo wa 5, aho twari dusomye ku murongo wa 2 no 2 no 3 no 4. Reka dusimbuke 5, 6, 7, 8 9, dusome ku murongo wa 10. Urugomo wagiriye mwene so Yakobo nirwo ruzagutera gukorwa n'isoni cyane, kandi kurimbuka kwawe kuzaba ukwiteka ryose. Izina ry'Imana ry'icyubahiro. Izina ry'Imana ry'icyubahiro. Uyu ni Edomu wabwirwaga. Mbega uyu Edomu ninde? Kweko hano turabonye ngo Imana izahana Edomu ibahoye kurenganya Isiraheli. Niko umutwe w'amajambo ivuga ngo Imana igiye guhana, izahana Edomu ibahoye kurenganya Isiraheli. Iyo turebye ibyanditswe byera Bibiliya, dusanga hari ubwoko bwinshi hafi ya bwose bwaragiye burenganya Yakobo. Tubona Misiri igira nabi Isiraheli, tubona Abayebusi, tubona Abafilisitiya, tubona
Abashuri, tubona wakina Nebukadinezari n'abandi bantu benshi cyane. Aba bose bagiye bagirira nabi Isiraheli. Ariko iyo urebye relation, twumvikane neza cyane, iyo urebye relation yari hagati ya Isiraheli na Misiri, yes, relation irahari kubera ko bose baturutse ku munara wa Babeli. Igihe Imana yabatatanyaga ngo bakwirakwira isi yose, bose niho baturutse. Iyo urebye relation ya hagati ya Yakobo n'Abanyamisiri, umuntu akubwiye ngo explaining ishobora kukugora, ariko irahari. Maana yake Misiri, Farao ntagazi neza, nta sano abona rigaragara imbere ye rimwereka ko Yakobo ari ubwoko bwe, ari amaraso ye, nubwo ari amaraso ye. Kubera ko bene abantu bose turi kuri isi, abazungu n'abirabura ni bose tuva kuri Adamu. Icyo nicyo tugomba kumenya. Iyo urebye Abashuri, usanga iyo ukurikiranye ibyabo, usanga Abashuri bafitanye isano na Yakobo na Isiraheli yabo mbega. Ariko Ashuri umubajije isano rye ko ngiti dupfana iki, ntiyakubwira ngo n'umubyara wanjye mwa data wacu, ntiyakubwira ngo n'umushiki wanjye, kwa sabo n'ibintu bipororongika birebire cyane. Ntabyazi n'andi mahanga. Ariko akaba ariyo mpamvu bishobora kuba barabagiraga nabi. Kubera iki? Ntabwo bazi relation bafitanye. Relation yabo iri imbari cyane. Ariko kubona Edomu, uyu Edomu, iyo tuvuze mu gihugu cya Edomu, tuba tuvuze Esawu. Uyu Esawu, twibuke neza ko Abinimwe na Yakobo ari abana ba Isaka wa Aburahamu. Tubyibuke neza. Aba ni abana bavutse ari impanga, Esawu na Yakobo bavuga kwa Isaka. Ariko nkuko ibyanditswe byera bitwereka Uwiteka uraho nyingabo ahitamo Yakobo. Nubwo Yakobo yaje kuriganya, ariko Uwiteka uraho nyingabo yahisemo Yakobo ko ari wazubaka izina rye. Esawu ntabwo yigeze avumwa. Esawu yaje kujya gutura ku ahantu bita Seyiri, maze kugeraho arubaka, arakomera, agenda abyara abana. Mu bana be havuyemo umwana witwa Edomu. Ni iryo zina icyo gihugu cyitwa Edomu cyavuye. Nkuko ureba Isiraheli byavuye kuri Yakobo, ariko Isiraheli byo byishwe n'Imana. Igihe ku mugezi Yaboki cyangwa se kuruzi Yaboki, igihe Yakobo yakiranaga n'umumarayika, bagakirana, Yakobo ati mu mugisha, undi ati ndagumugisha urinde, ati ndi Yakobo. Imana ikamubwira ati ntabwo uzongera kwitwa Yakobo, ugunda ko iryo zina ry'umuriganya, ati mwise Isiraheli, izina ry'Imana rw'icyubahiro. Ni ukuvuga Isiraheli ni izina ryaturutse mu ijuru. Ariko iryo zina Isiraheli Imana itararyita Yakobo nta ryabaga kuri isi. Na Edomu rero ataritwa na se, iryo zina nta ryari rihari. Kiriya gihugu kiswe Edomu kubera iki? Kubera Esawu. Kubera uwo mwana yitwa Edomu. Uyu Edomu rero afite amateka akomeye cyane. Uyu Edomu yaratuye mu majyepfo. Murabona ukuntu imiryango ya Isiraheli, sinzi kumabona ukuntu imiryango ya Isiraheli yari ituye. Yaratuye hasi, murabona abantu bari batuye mu burasirazuba bwa Yorodani. Imiryango ibiri n'igice, umuryango wa Rubeni n'uwa Gadi n'inusu ya Manase bari batuye mu burasirazuba bwa Yorodani. None abandi bose nibo baratuye i Kanani, indi miryango isigaye. Ba Simeyoni, ba Yuda, ba Benjamini, ba Sheri n'abandi bose bari batuye mu burengerazuba bwa Yorodani. Uyu Edomu we yaratuye hepfo ku nyanja, hepfo ya Rubeni kabisa, ahantu ku nyanja bita ngo ni nyanja ipfuye. Niyo yaratuye munsi ya Rubeni mbari, ndetse yari yegeranye na Moabu, hakaba na Amoni. Edomu niho yaratuye. Edomu rero muri gutura ahantu, yaratuye ahantu ku misozi hari amabuye menshi, atuye mu mabuye.
igiye gutura hajya ahantu ubwo abandi bajyaga kubaka inzu bagasiza ugasanga fondasiyo ishobora kuba ihagaze mu gitaka nubwo ishobora kuba ari fondasiyo ikomeye, ugasanga urukuta rw'inzu n'urwo bubatse, ugasanga igisenge cy'inzu nicyo bubatse. Edomu we siko byari bimeze. Apana, Edomu siko byari bimeze. Edomu we yaratuye mu misozi y'amabuye, none agaconga inzu mu rutare. No kuvuga iki? Fondasiyo mu rutare. Mire icyo twakwita urukuta n'urutare, n'igisenge n'urutare. Kino kintu ngiki kintu Edomu yarushaga andi mahanga yose muri kariya gace. Ubwo yenda andi mahanga yarafite izahabu, akagira ibindi bintu byiza cyane byinshi cyane bitandukanye, ariko Edomu ikintu yikomagaho cyane niki? N'ubwo nibyo bitare yaratuyemo. Mana yake Edomu nta nzu yishobora guhuhwa n'umuyaga. Mana yake Edomu kumutera ntiwamutera. Aka gasuzuguro sasa Edomu yagakuye he ko gufata ubwoko bw'Imana akabugira nabi, kukurenganya, kwirata akishyira hejuru. Ubundi gutura mu rutare, muri ibyo bisate by'urutare, nakubwiye ko ari imwe mu migisha umwana w'Imana Imana iha umuntu, ahubwo kubera ko Yesu atamubereye urutare agatangira kwirata. Nkuko Imana ishobora kugira umupolisi ugatangira kwirata ku bandi, kuba umupolisi si icyaha. Nkuko Imana ishobora kuguha imbaraga ugatangira kuzikoresha ukubita abandi, kugira imbaraga n'umugisha Imana yaraguhaye. Nkuko umugore Imana ishobora kumuha ubwiza agatangira kubikoresha kwirata kuri bagenzi be. Kuba Imana yarafashe umugore ikamuha karanga kurusha abandi, iki si gitangaza, n'umugisha ujya mugore afite. Nkuko Imana ishobora guha umuntu kumenya indimi, Igifaransa, Icyongereza, Ikilatini, Igiswahili, Ikinyarwanda, Ikigande, iki byose, ugasanga izo ndimi zose urazizi, n'umugisha. Ariko iyo Kristo atakubeye urutare, usanga bene izo ndimi arizo ukangisha mpaka ukazibwira n'udukecuru duhinga tubagara amasaka tutageze no mu kiburamwaka. Kubera iki? Icyo Cyongereza, icyo Kinyarwanda, icyo Gifaransa, icyo Giswahili, icyo Kigande, icyo Gishi, icyo Tanzania, icyo Cyarabu, icyo byakubeye urutare bituma wishyira hejuru. Hari ibintu Imana iduha kuri isi turusha abandi, ariko tugomba kubikoresha kubw'icyubahiro cyayo. Kuko hari ibintu dutunze dufite kuri isi bitari icyaha kubitunga, ugasanga ufite ikintu urusha mugenzi wawe. Edomu rero ngiki kintu yarushaga andi mahanga, byageze kugenda bitere kugira ngo Edomu yitere hejuru. Muri kariya karere habaga muri iyo minsi hari ibihugu bitatu byari bikomeye cyane. Hari igihugu bita Babiloni, hakaba igihugu bita Ashuri, hakaba na Misiri. Ibyo ni ibihugu byari bikomeye cyane, byari bifite puissance. Igihe Obadiya yatumwaga kujya guhanura, twabonye neza ko Edomu ajya guhanura hano hari mu bunyage hagati. Ni ukuvuga iki? Hariho abanyayisiraheli tayari bari barageze hehe? Barageze mu munyagi Babiloni. Sasa abo Nebukadinezari yatwaye, wibuke ko ari umuryango wa Yuda na Benjamin. Abandi indi miryango ya Isiraheli, ile miryango 10 y'amajyaruguru, tayari iyi ngiyi ubwo Yuda na Benjamin bajyanwaga, iyo yari yarajyanwe kera, ariko ntabwo yajyanwe i Babuloni. Ashuri ni wari waraje akagaza n'abantu biwabo no mu bihugu byona akabameranja. Ahari hatuye Efuraimu, akatuza umuntu wo muri Sidoni, undi akatuza umuntu wo mu gihugu cy'iwabo muri Ashuri, akabacanganya. Kiasi kwamba ile miryango 10 yagendaga batuza hirya no hino, kiasi kwamba nta muntu wongera guturana na bene wabo. Yani bino bihugu bitatu mu bwegere bifite puissance, byari byaragabanye kariya karere bitwara abantu. Bamwe bajyanwa mu Giputa, ubwoko bwa Yuda bujyanwa i Babuloni, andi ibindi bihugu bijyanwa na Ashuri. Lakini ubona ikintu cyari gitangaje. Uyu Edomu we yaragihari atari uko yananiranye, kubera ko yari atarakubitwa, kubera ko tubonye ko uyu mugabo ahanura byari mu bunyagi hagati.
niba byaramunyagiye hagati rero uyu kandi nuza Yuda, abayuda bajyanwa imiryango 10 kabitari itari hari yajyanwe kera. Ashuri yaratangije kwigabanya kera ko yagabye ibitero kuva na kera hari ahantu. Bigaragare ko uyu mugabo Edomu we yaragihari. Niki cyatumye sasa Misiri itamutera, Ashuri ntimutere, ahubwo bagatera Mowabu, bagatera Amoni, bagatera Siyuya abayuda? Kuki nguyu wabasaga nabo bakimubitse? Nubwo nawe ugasoma hano nawe agasozi ke kaje kwibagirana. Niki cyatumye atamutera? Mu bintu bya gisirikare nta muntu numwe ubaho ushobora, nta majoro numwe, nta general numwe ushobora kohereza ingabo ze ahantu areba zitari busakirane n'umwanzi ngo zimurase. Yana ahantu abona ari bujya gutakaza ibikoresho by'ubusa gusa. Mu muntu wize bya gisirikare aho ntirwajyayo. Hari ahantu byari bigoye kuhatera kubera ko twamaze kubona ko bari batuye mu bisate by'urutare biberaga mu mabuye. Kandi twibuke neza ko muri iyo minsi nta kajugujugu zari ziriho. Zirandege za gisirikare zigenda zikirasa, zitera amabombe zitarimo umupilote, nta zari ziriho. Byari ngombwa ko umuntu aterura icumu, agaterura impiri, agaterura umuheto, agatwara Siyuki ikitugane n'ibyangabo bikingiza. Sasa iyo baza kugerageza kuhegera Edomu, bari gusanga ihagaze neza kubera ko Edomu yo kwanza yari ifite protection ya mbere. Ibyo bitari ntabwo byari kuborohera, uretse ko Imana yaje kubakuraho amaboko nyuma y'ubwo maze kwirata ikabarika bagaterwa. Kubera ko mwabanze kuvuga ngo naho waburiye ngo kubaka ngo mu kirere ngo icyari cyawe kugira kunyenyeri ngo naho nzakumanurwe hasi. Cyo kintu nicyo cyatumye ubwo Edomu yarebaga andi mahanga kubitwa, Edomu yishyira hejuru. Ikindi kandi Edomu yakoresheje yirata. Twaje kubona umutwe w'amajambo uvuga ngo Imana izahana Edomu ibahoye kurenganya Isiraheli. Iyo kaduse n'abasuri inyuma kadogo, twaje kubona ko relation yari hagati y'abanyagiputa, y'abanyamisiri na Yakobo n'abanyayisiraheli yari hari ariko itagaragara neza. Ariko Edomu yuwe umwana wa Esawu yarazi neza ko uyu muntu ari umuvandimwe wa hafi, ntago ari uwakureye. Yarabizi neza. Ariko ibyanditswe byera byatweretse ngo urugomo wagiriye mwene so Yakobo nirwo ruzagutera gukorwa n'isoni cyane, kandi kurimbuka kwawe kuzaba ukwiteka rwose. Urugomo wagiriye mwe, nuruhe rugomo yamugiriye sasa? Turarusanga mu gitabo cy'umuhanuzi bita Amosi mu gice cya mbere. Nirwo rugomo tugiye kurebera hamwe. Nuruhe rugomo yamugiriye? Rugomo yagiriye mwene se Yakobo. Amosi igice cya mbere umurongo wa 11 niho duhera, turageza ku wa 12. Uwiteka aravuga ati, ibicumuro 3 bya Edomu ndetse 4 bizantera kutamukuraho igihano, kuko yirukanishije mwene se inkota, agacubya imbabazi, kandi uburakari bwe ntibuhweme gutanyagura. Ahorana umujinya iteka ryose, nzohereza inkongi itemane zitwike amajyaruguru ya Bosiriya. Uyu Isiraheli, ubwoko bwa Isiraheli bwajyaga buterwa inshuro nyinshi. Ubwo Ashuri yabuteraga ntabwo aribwo bwa mbere, ari ya mbere yabaga ibuteye gusa. Ubwo Nebukadinezari yabuteraga ntabwo bwa mbere abana ba Yakobo bari batewe gusa. Ubwo abagiputa babateraga ntabwo aribwo bwa mbere ubwoko bwa Isiraheli bwari butewe. Hari abamaze kugera harya bajyaga baterwa n'amahanga, uretse ko inshuro nyinshi bajyaga baterwa kubera ibyaha byabo, ariko muri make baraterwaga. Murabizi rero ahantu habaye intambara abaturage bajya bahunga,
kandi umuntu ahunga ntago yerekera ahantu ashaka, bivana n'uko urugamba rumeze. Niyo mpamvu umuntu ashobora guhunga agahungira mu ishyamba kandi ziko harimo intare. Niyo mpamvu umuntu ashobora guhunga agahungira ku mupaka kandi azi ku mupaka ugariye urinzwe n'abasirikare. Niyo mpamvu umuntu ashobora guhunga ukagenda werekeza ku nyanja kandi uzi neza ko nta bwato ufite, utazi no koga, kandi iyo nyanja irimo ingwe, irimo imvubu, irimo n'ingona n'isamake zimira abantu. Akariyo mpamvu ngira ngo warabibonye igihe Abanyayisiraheli bavaga mu Giputa, byabaye ngombwa ko bagenda begera uruzi. Kubera iki? Situation niho basukumaga, inyanja itukura, situation iri niho basukumaga. Kubw'ibyo intambara, uhunga intambara, ntago intambara igusugereje, ntago ujya genda werekera aho ushaka. Ugenda aho udashaka, nubwo uziko hari n'igihe ugenda uziko naho hatari heza. Ariko kubera ko umwanza guturutsa aha, basi hari igihe ubona hano ariho hari amahoro, ariho ushobora kumucikira, ukaba uzi neza ko imbere usanga ikindi, ariko ukavuga ati amasasa araha n'amabomba araha, afazari nje kuribwa n'intare ninjire mu ishyamba. Mujya mubona abantu ukuntu abakongomani ukuntu bahungira mu mashyamba, mujya mubona ukuntu abagande bahungira mu mashyamba, mujya mubona ukuntu abantu benshi bahungira ahantu, none ukavuga uti byagenze bite? Nuko situation intambara, ntago umuntu ahunga intambara ntago ahungira ahashaka. Apana, intambara ubwayo situation ukwiri ni gusukuma ishaka, ariko henshi tuhahungira tutashakaga. Muri uko guhunga rero Yakobo ubwoko bwa Isiraheli butewe, bwabo bw'amajyaruguru cyangwa bw'amajyepfo, hari abantu bahungiraga kuri Edomu. Edomu twaje kubona ko yaratuye mu majyepfo, ku nyanja ipfuye, hepfo ya Rubeni, aho Rubeni yari ahawe umunani. Twabonye ko Edomu yari ituye. Sasa mu Banyayisiraheli bahungira hirya no hino, hari abagendaga bakajya kwande bagahungira kwa Edomu, hari abandi bazamukaga bakajya ruguru y'amajyaruguru mu burengerazuba bwa Galilaya, mu gihugu bita Tiro na za Sidoni. Sasa Tiro iyi ngiyi yajyaga ibafata, tubanze Edomu yajyaga ibafata ikabakubita, ikabambura, ikabagira nabi, ikindi kandi ikabinubuhungika ngo kubakingurira. Yakwanga kubakingurira niba ubuhungiro, none bigatuma umwanzi bakurikiye abica. Ikindi kandi Edomu ikishimira ngo reka bakubite. Uyu ni Edomu yishima ku bana bande, ku bana ba Yakobo. Icyo ni kosa rya mbere. Ikindi kandi iyo Tiro Abanyayisiraheli bahungiraga, Tiro yafataga izo mpunzi bo ntiyabirukanaga, ahubwo yakoraga business. Tiro hari business yari hagati y'igihugu cya Tiro na Edomu yo gucuruza abantu. Maana yake uyu Edomu akajya kugura Abanyayisiraheli bari bahungiye muri Tiro, akaza kubagira abaja. Icyo kintu cyabaje Imana cyane. Ibaze nawe, ikintu cyakibabaje cyane nuko Edomu yarazi ko Isiraheli ari mwene wabo wa hafi cyane. Kuko twamaze kubona ko Edomu atukomoka kuri Esawu hafi aho ngaho, kandi Esawu akabiri mwana Yakobo, kandi abo bantu bo kwa Rubeni, abo bantu bo kwa runaka bose, abo ba Efuremu, ari abantu batumuka kuri Yakobo. Ariko Edomu agakora icyo cyaha, kubimu buhungyo no kubakubita no kubagira abacakara. Ngiye ikintu cyabaje Imana. Insiri ya Edomu kwishyira hejuru niki? Nicyo kintu nakubwiye umugisha Imana yari yayihaye. Mbese muvandimwe wanjye, wowe waba ufite mugisha ki? Ni ikihe kintu ushobora kurusha mugenzi wawe gishobora gutuma wishyira hejuru? Birashoboka. Ikindi kandi nubwo byabaye kuri Edomu akaba atabarwa mu maraso ya Isiraheli, tugiye kureba undi muntu nawe Imana yahaye umugisha, imaze kumuha umugisha, aho kugira ngo Imana imubere urutare kubera ko yamuhaye umugisha, ahubwo abona ibindi bintu. Ibyo bintu uwo mugisha Imana yamuhaye awukoreshamo ubwibone, arazamuka. Kubera ko twaje kubona ko Imana iguhaye umugisha, ntuyihindure urutare rwayo, ufata ibindi bintu bikakubera urutare. Kubera ko ntushobora kubaho mu buzima bw'umuntu ashobora kubaho nk'uko utabaho utaramya,
ni nako udashobora kugira ikintu wiyegamizaho. Tugiye kureba umugabo bita Salomo. Uyu Edomu we data tumureke katumwihorere, nta jambo ry'Imana yizi. Uyu Edomu we data tumureke ntabwo yigeze yicarana n'Imana. Ariko tugiye kwibera umugabo ubabaje cyane. Icyo tugamije kuri isaha ntago ari kumusimanga, kumusebya cyangwa kumutuka. Turavuga ibyo biri tubwira. Tugiye kurebera hano mu gitabo bita Abami n'Abahanuzi, turebe umugabo bita Salomo. Ni igice cya 3 ku ipaji ya 32, turamasomamo amajambo make cyane. Ni igice cya 3 gifite amajambo avuga ngo, umutwe amajambo avuga ngo ubwibone buterwa no kugubwa neza. Ngewe numvaga ubwibone buterwa no kugubwa neza. Kumbe iyo tuguwe neza nibwo twibona. Yes, iyo tuguwe neza nibwo twibona. Nibwo twibona. Kubera ko kwibona ni ukuvuga ko ufite ibirenze ibyo wagatunze. Iyo umuntu acuza iduka rye akabona ryunguka, ukabona igishoro cye gifite n'imari zirahari, hari n'andi mafaranga ari muri banki, ifaranga rimo irasari n'imeni irindi, aho nibwo wibona. Aho niho umukecuru aza kuza ati nkumunyu, turashobora shaka ibiro bingahe mukecuru? Ati ndashaka agakombe ibiko 3 by'umunyu. Ati nta mati cyane kandi utsanga kuva ku kiro 5 kamwangira. Yani ufite iduka ricuruza umunyu n'isabune n'amavuta, ariko umukecuru azanye ku dufaranga twe kandi iduka rimwegereye, wanze kumuheza urabona ko umukecuru akora umutindi, ariko ngo wanze kumuha iki, ngo mpaka kumufungira ibiro 5. Ahubwo uri nk'umuntu Yesu Kristo yabereye urutare. Yes, niba utajya ufunga icyo kiko cy'umunyu, basi kimuhera ubuntu kubera ko warungutse. Ariko kubera kwishyira hejuru, uwo mukecuru kamwirukana kandi mufitanye isano kandi akubyaye. Ubwibone bujya butera kwishyira hejuru. Reka turebe ukuntu umugabo Salomo byamugendekeye agaterwa n'ubwibone bitewe n'iki, umugisha Imana yamuhaye, maze Imana ye ntahindura urutare. Uwari warahawe icyubahiro n'Imana ikamuha ikimenyetso cyuko ahiriwe n'ijuru ku rwego rugaragara, ku buryo ubwenge bwe n'ubuhanga bwe byamuhesheje kwamamara ku isi. Uwari warateye abandi kubaha Imana ya Isiraheli, uwo niwe waretse kuramya Imana Yehova, maze akajya apfukama imbere y'ibigirwamana by'abapagani. Bakristo bavandimwe, muribuka neza Salomo. Uyu ni Salomo bavuga. Umukristo bavandimwe, muribuka neza Salomo ubwo yahabwaga inkoni y'ubwami. Imana ikamubaza ati, ikamubwira ijambo ryiza ati, Salomo, Imana yaramwishimiye. Salomo umuhungu wa Dawudi, Imana yaramwishimira nkuko yishimiraga se. Ariko Imana iramwegera n'amazi ati, Salomo, mbwira ikintu wumva ushaka kiryoheye umutima wawe. Uyu Salomo avuga ijambo ryiza cyane ritavugwa n'abantu abari bo bose. Mukristo muvandimwe unyumva, muri ako karere hari abantu b'abanzi ba Isiraheli bari bahari. Salomo ntabwo ari bo yasabye. Mukristo muvandimwe, buri muntu wese niyo ari umukire, uyu usanga ashaka ibindi. Salomo ntabwo yasabye amafarasi menshi cyane, kandi Salomo ntiyavuze ngo uzame kukandagira abanzi banjye umunsi banteye. Salomo ntabwo yavuze ngo uzaturinde ibihuhusi. Salomo ntabwo yasabye ngo uzandinde nziberaho ne kuzapfa. Apana. Ariko wibuke ko Imana yamuvuze ngo nsaba icyo ushaka. Salomo aritonda, ayoboye na Mwuka Wera, avuga ijambo ryiza cyane ritavugwa n'umuntu wari wese, ngo ndasaba ubwenge. Imana icyo kintu cyarayitangaje cyane. Imana icyo kintu kirayitangaza cyane. Imana irebye abantu bose babanjije Salomo, isanga bose bagiye mu bintu bayisabye, nawe yigeze yisaba ubwenge. Kandi Imana irebye isanga ubwenge niyo fondasiyo
y'ubuzima, ubwenge buva ku Mana, niyo fondasiyo yo kubaha Imana. Ubwenge bufite ushobora kuba umutindi ariko ukabaho neza. Ubwenge bufite ushobora kuba uri mu kaga ariko ukabaho neza. Ubwenge bufite ushobora kuba uri impunzi, ushobora kuba umupfakazi, ushobora kuba uri imfubyi, ushobora kuba umushomeri ariko ukabaho neza kubera ubwenge. Imana icyo kintu kirayitangaza. Iravuga ati nari nzi kuri bunsaba ubutunzi, nari nzi kuri bunsaba inzahabu, amabuye yose ari mu kijuga agahinduka inzahabu, nari nzi kuri bunsaba abanzi bawe ukabashyira hasi ibirenge byawe. Ati bunsaba ubwenge, ati yewe ubwo bwenge ndabuguhaye, ati ndetse n'ikitari icyo ndakikwemera utansabye, ati n'ubutunzi ndabuguhaye. Icyabivuyemo Salomo uko iminsi yagiye ishira, ntabwo iyo Mana yamuhaye ubwo bwenge yahinduye urutare rwe. Apana, arakugendeye arongoye umugore w'umunyamahangakazi, umunyamisirikazi. Asa n'ugira amahirwe kubera ko umugore wa mbere waturutse mu Misiri iwabo basengaga ibigirwamana, ariko hageze ntabwo yigeze azana ibigirwamana. Uko iminsi yagiye ishira, Salomo ngo yagiye yubaka ubushuti n'amahanga amukikije, kubera ko amaze guhabwa ubwenge amahanga yose yaje kumushaka ubushuti. Amahanga yaramukikije yaje kumushaka ubushuti. Burya ubushuti bwaje gukomera, Salomo apanura cyangwa se yagura business. Mu kwagura business n'iterambere kwa Salomo, wa mugabo waho ubwenge byatumye azamura umusoro. Azamura umusoro, abaturage barakena. Uyu munsi dufite abayobozi bacu bashaka iterambere hano kuri isi benshi cyane, si runaka. Iterambere ritumye umukozi atakishimira umushahara we. Iterambere abayobozi bacu barimo gushakisha ritumye umuntu hawezi kujivunia uraia wake. Ikintu kigaragaza ko uri umutanzania, ikintu kigaragaza ko uri umunyarwanda, ikintu kigaragaza ko uri umunyamerika, ikintu kigaragaza ko uri umutanzania, ikintu kigaragaza ko uri umufinilande, ikintu kigaragaza ko uri umugande, kimwe mu bintu bigaragaza by'ingenzi ni kujivunia. Yani nka wakwirata, sinzi mu kinyarwanda babyita kwirata ariko bivamo ibindi bintu, ariko mu gitanzania tubyita kujivunia. Yani ikintu wumva bakiyeho. Icyanyemeza ko ndi umutanzania nuko nabona muri Tanzania nta kintu na kimwe gituma nidoga, perezida adatuma nidoga, iterambere idatuma nidoga. Yani ubuyobozi, guverinoma ntituma nidoga. Ndi ikintu gituma wumva ko uri umwene ufite ubwenge koko. Ariko uyu mugabo Salomo amaze gukora ibyo n'ibyo Salomo, abaturage baje kwinubira igihugu, barakinubira cyane. Si icyo gusa, icyo ni kimwe. Arakugendera mu bushuti bwe uko abanaga n'abari abantu bo hanze. Salomo bakajya mushingira abakobwa, arakugendera ngo agira abagore ngo bari 1000. Ikisekeje rero sasa, abo bagore bose uko bari za 1000, buri mugore wese yagiraga kamana kiwabo. I say, buri mugore wese yagiraga kamana kiwabo. Ndavuze ngo I say, utaza kuvuga ngo ndavuze ngo aski, kubera ko I say ni Igiswahili, ariko utaza kugira ngo mvuze ngo aski kubera ko aski ni igitutsi. Nta muntu ushobora kurimo kubwiriza ubutumwa bwaneka batatunga kirimo n'ibitutsi. Ni I say ni kuvuga ngo mu Giswahili bisobanuye kuvuga ngo mbega. Nijyo bisobanura ngo I say. Ushobora kumva neza ukagira ngo ndavuze ngo aski. Ndavuze ngo I say kubera ko hari abantu twabaye mu bihugu bitandukanye, indimi zigenda zinjirira, kandi niyo utazira kusanga bimwe barwandira muri yo kubera n'ubuzima tuba twarabaye. Uko umugabo rero, uko umugabo yari afite abagore za 800 za 1000, niko buri mugore waturutse Sidoni, waturutse Moabu, waturutse muri Egiputa, waturutse muri Canada, waturutse mu Burundi, waturutse hehe, waturutse mu Misiri, waturutse buri muntu wese yazaga afite imana ziwabo. Kandi ikibi kizimana aho zitandukanye n'Imana ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nuko zisengwa mu buryo butandukanye. Usanga Imana y'Abamoni idasengwa nk'Imana y'Abaedomu. Usanga Imana y'Abanyamisiri idasengwa nk'Imana y'Abanyatiro. Ubwo rero buri muntu wese, buri mugore wese, kubera ko iyo urongoye umugore ubundi, burya hari abagabo bajya birata ngo bategeka abagore. Apana, nta mugabo utegeka umugore. Umugore wamuyobora ariko ntabwo umutegeka. Umugore aramutse azanye icyifuzo mu rugo, iyi mwade kiba kitari kibi, iki cyifuzo kigomba guca, kubera ko hari puissance umugore agira mu rugo
itashobora kugaragara ariko ikomeye cyane. Umugore mu ikintu gikomeye cyane. Umugore agusabye ikintu mu mutungo ufite ukakimwima, arababara kandi nta mugabo muzima ushobora kubana n'umugore ababaye, urakimwemerera. Ni kuri urwo rwego rero Salomo yaretse abo bagore izo mana zibo bakazizana akajya ziramya. Hariyo basengaga bahennye, Salomo agatangira gusenga ahennye. Ati tujye gusenga Imana y'iwacu. Buri mugore wese uko yamutahiraga yasengaga izo mana zibo mu nzu yabo. Hariyo basengaga bahumirije, Salomo agasenga ahumirije. Hari umugore wasengaga Imana ziwabo bakuyeho ikirimi, Salomo agasenga akuyeho ikirimi. Hari umugore wasengaga Imana ziwabo basengaga bavuza induru, Salomo akasenga avuza induru. Nkuko ureba ano madini ari hanze ahangaha bagiye bafite imico itandukanye yo kubeshya abantu. Bamwe ngo basuka amavuta hasi ngo bayirukanyemo ngo nibwo babone imigisha, bakinyeramo bagapfa. Abandi babarisha ibyatsi, babyumva? Abandi barabwira ngo nibikinishe, abandi babwira ngo nibanywe inzoga, abandi babwira ngo nibahumirize, abandi babwira ngo nibajye mu buvumo, abandi barabwira ngo nibambura ubusa, abandi barabwira ibintu byinshi batandukanye, abandi babwira ngo nibakubite, abandi ibintu byinshi babwira, abandi babwira ngo nibakabaryamane nabo. Izi mana zitari Imana ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo zisengwa na muna tofauti, zengwa mu buryo butandukanye. Niko rero abagore ba Salomo bamugushije. Ikino kintu cyabaje Imana cyane. Kino kintu cyabaje Imana cyane. Ubwo amarangamutima ye yaganzaga ubwenge bwe, kwiyemera kwariyongereye, maze Salomo ashaka gusohoza umugambi w'Imana mu nzira yihitiyemo. Ubwo amarangamutima ye yarengaga ubwenge bwe. Iyo Yesu Kristo atakubereye urutare, ukaba ufite ikindi kintu cy'urutare, ikintu kibanza kwanza uba amarangamutima. Amarangamutima agasimba ubwenge. Uyu munsi dufite abantu bize theology, bize Bibiliya, ndetse akaba yize umuto akaba yasoma Bibiliya akayirangiza atarambuye Bibiliya, bize theology. Dufite n'abandi bantu bavutse bavukira mu miryango ikijijwe, kuva mu bwana bwabo biga Bibiliya, mu bukure bwe usanga azi Bibiliya neza. Ariko kubera ko Bibiliya ijambo ry'Imana ritamubereye urutare, agisanga ari we ubeshya afite na Bibiliya. Ngiye ikintu kibaje cyane. Abantu ureba hanze bahakana bahakana amategeko y'Imana, n'abantu bize theology. Amarangamutima yabo yarinze ubwenge bwabo. Mananka amarangamutima yabo yababujije kureba ki mu byanditswe byera byerekana ko amategeko y'Imana Yesu Kristo ataje kuyakuraho, ahubwo yaje kuyakomeza. Matayo 5:17. Ariko kubera amarangamutima yabo byatumye uwo murongo bawucaho bakawusimba bakawusobanura ukundi, bashaka ibindi gisobanuro. Iyo umaze kugira amarangamutima, iyo Kristo atakubereye urutare, uvamirwa n'abasirikare bitwa amarangamutima n'iyakuyobora gusa. Ni nayo mpamvu usanga aho kubaha Imana wubaha pasiteri wawe cyangwa kubaha umukuru w'itoro cyangwa kumva idini. Yani kuri wowe hagati y'Imana n'idini nta difference ihari. Kubera iki? Amarangamutima yasumbye ubwenge wabushyize inyuma. Nkuko Salomo tubonye abigenda. Ese we muvandimwe wanjye niki cyaba cyarakubereye ibisate by'urutare? Kubera ko tubonye Imana ibwira Edomu hano ngo utuye mu bisate by'urutare, niki gishobora kuba cyarakubereye ibisate by'urutare bigatuma utumvikana bagenzi bawe? Niki gishobora kuba cyarakubereye ibisate by'urutare bigatuma utubahiza amategeko y'Imana? Niki gishobora kuba cyarakubereye ibisate by'urutare bigatuma uhunga itorero? Niki gishobora kuba cyarakubereye ibisate by'urutare bigatuma utumvikana bagenzi bawe? Tumaze kubona Salomo, twebwe bigenze gute? Muri isi hari abagabo Imana ha imbaraga, imaze kubaha imbaraga usanga umugabo atuye mu karitsiye ariko usanga abandi bagabo barusha imbaraga. Ikisi gitangaza ari umuntu afite uri mu bagabo 10 ariko ugasanga n'ufite imbaraga. Ibintu bibaho kabisa. Ugasanga umugabo afite imbaraga kurusha abandi mu karitsiye, ugasanga mu mujyi afite imbaraga kurusha abandi. Ariko se ugasanga amarangamutima ye yasumbye ubwenge, yaraniwe ko uwo mugisha Imana yamuhaye izo mbaraga nizo yari kuzakoresha kugira gute kubakira abatishoboye, kuzikoresha kugira ngo yiteze imbere.
byaba ari gukora ibikorwa by'ubuyede, byaba ari guhinga imirima ye, byaba ari kubaka inzu ye, byaba ari gukanika, byaba ari kubaka amazu. N'umugisha Imana agoye kubona ufite ibipinya, ufite imbaraga. Ariko kubera ko amarangamutima asuye ubwenge, ugatangira gukubita abantu, bigagera naho umugabo atangira gukubita inzigo zishinzwe umutekano. Niba ujya wumva insoro nyinshi ngo abapolisi babarashe, kubera ko umupolisi arakubwira ati ufite iki mufuka reka musake, ugatangira kwishyira hejuru, ukajya kwigira gutya. Kubera iki ubona agapolisi gapima santimetero, gapima metero na santimetero 40, ariko burya katandukanye nawe. Mukanya hari urusasu. Niyo umupolisi badafite imbunda akora kuri cya gitega cyakavuga number 1 papa 1 papa 1 papa 2, ukabona benshi barahageze. Ba polisi baca bakwambara akagukubita cyane cyane abanyafurika. Ariko ikibazo suko bagukubise nuko uticishije bugufi, kubera ko zambara gufite ibyaka kubereye imigisha, kubereye muvumo. Icyo ni kimwe. Hari ikintu bita abana, icyo ni kimwe mbonye kubagabo. Hari ikintu bita abana turi kuri isi. Abana ntibacyumvira ababyeyi babo. Kwa sababu gani? Haje ikintu bita ngo uburenganzira bw'abana, haje ikintu bita ngo uburenganzira bw'abagore. Ariko nabantu y'inguyu wari utuye mu bisate by'urutare, nabantu y'umugabo tumaze kubona wari ufite imbaraga nyinshi. Ibi byo imbaraga ze ntabwo zari bandia. N'uwo wari utuye mu bisate by'urutare ntabwo byari bandia. Fake ni ukuvuga bandia, no kuvuga fake. Sinzi mu Kinyarwanda byita gute. Ni ukuvuga ikintu kidakise, niko twita mu Giswahili twita bandia. Ikintu kituzuye. Pirate, yes. Ibisate by'urutare ntabwo byari pirate. Uyu mugabo ufite imbaraga nyinshi tuvuze wakubitaga polisi ntabwo byari pirate. Ariko uburenganzira bw'abagore n'abana ni pirate. Ni pirate. N'abana Edomu wirataga ayo mabuye kubera ko n'ubundi yari afite koko. Ni no mpamvu amahanga yaje kumutera, ariko yarabanje gutinya. N'abantu umugabo tubonye wirataga wakubitaga abapolisi kubera ko afite imbaraga nyinshi. Imbaraga ze ntabwo zari pirate, nuko azikoresheje nabi. Ariko ndagira nkubwire ko iyi si dufite abana basuzugura ababyeyi, bamwe ntibakijya gusenga, bibaviye mu burara hejuru y'iki y'uburenganzira bahawe. Ubwo burenganzira bahawe na ONU, uburenganzira bahawe n'amaguverinoma ari hanze ahangaha. Uburenganzira bwahawe abagore n'abana kuri uyu munsi, kubera ko abagore benshi n'abana benshi byababereye iki, byababereye urusate rw'urutare. Abagore benshi ntibacyubaha abagabo, basigaye babona hari ukuntu bareshya n'abagabo. Kubera iki? Ibisate by'urutare. None n'ibisate by'urutare twakwita bandia, pirate. Kubera ko igihe Imana yaremaga umugore karema n'umwana, yamuhaye uburenganzira. Ari kini kubera ko shetani yashatse kugira ngo ashuke abana bacu, ashuke n'abagore bacu, ashuke bashiki bacu. Yaraje arabwira ngo bahawe uburenganzira. Mana yake barafite uburenganzira bahabwa n'amategeko y'Imana, bahawe igihe bavukaga, igihe Imana baremaga. Babahaye ikindi kintu. Ni nko umuntu ashobora kuza akakwambura inkware waruvuye guhiga akaguha ikibiribiri. Abagore benshi ntibacyubaha abagabo babo. Ushobora kuba ari ikizejuru kubera akazi ufite, ukaba utacyubaha umugabo wawe. Ushobora kuba ari ikize hejuru kubera akazi ufite wa mwana we, ukaba ureba so atuye mu Mikoki nawe utuye mu mujyi ntukimwumvira. Kandi iso ashobora kuba atarize no muri Yagamukama. Sinzi mu Yagamukama ni Kirundi, ni ishuri ngo ryashyirwaho n'abantu uzana n'abapadiri mu myaka yashize cyane, bigishaga abantu bakure, nibo bitaga ngo ni Yagamukama. Ishuri ryo mu Burundi mu myaka yashize cyane, nibo bitaga ngo Yagamukama. Noneho ugasanga rijyamo abasaza. Sasa ugasanga umuntu w'umusore warize ufite amashuri akomeye cyane, iso atuye mu cyaro, ariko ugasanga ntushobora kumva. Kandi iso nubwo atize bwose afite ubwenge yakurusha. Yakugira inama yo kuyobora urugo rwawe, yakugira inama uko witwara uri minisitiri, yakugira inama uko witwara uri deregiteri, yakugira inama uko witwara uri majoro, yakugira inama nkuko Salomo Rehobowamu babasaza bamugira inama bati wowe urazi ukuntu so yadutegekesha akadukubita ikiboko, ntonge kudukubita. Ikindi kandi udupunguriza umusoro. Abana abasaza bagiraga Rehobowamu inama. Rehobowamu arabangira. Abana b'uyu munsi bameze nka Rehobowamu, bagirwa inama na leta. Abasore b'uyu munsi bagirwa inama na leta. Hari abagore n'abakobwa Imana hawe ubwiza bwabo,
si igitangaza ugasanga umukobwa Imana yaramuremye kabisa, ugasanga ufite icyo urusha bagenzi bawe. Bibaho kabisa burya, nuko tuba tubitindaho. Ugasanga umugore hari ukuntu Imana yamuremye, ishobora kuba yamuremye yani, ariko ukarenga ukambara ubusa. Kubera iki? Uwo mubiri mwiza urusha abandi Imana yaguhaye byakubereye ibisate by'urutare. Niyo mpamvu usigaye wambara ukagira ngo ugiye muri disco, mpaka no mu rusengero bamwe bakabyambara. Byakubereye ibisate by'urutare. Ndagira nkubwire ko hari abandi bagore bagenzi bawe bambara akikwiza. Wa mugabo we nyumva, ndagira nkubwire ko hari abandi bagabo bagenzi bawe bashobora nabo bakoye, bubatse inzu, bahaha ikintu cyose, ariko bagakunda abagore babo. Niba bahari iki? Kubera ko hari abagabo babona ko bakoye, bubatse inzu, aribo ba nyir'urugo, bigatuma icyo kintu kibabera urusate rw'urutare, agasuzugura umugore, akagira umugore we nabi. Abagabo bananiranye birwa mu ngo z'abapfakazi. Dufite abadivanisi munsi wa karindwi, idini ryitwa abadivanisi munsi wa karindwi ryababera urusate rw'urutare. Isabato ni nk'ababera isate by'urutare. Ni isabato yonyine, mugo abahandi basa n'abapagani. Imvugo zabo, iyo barya, iyo banywa, n'ibyo bambaye, usanga ntaho batandukanye n'abandi twavuyemo. Kubera iki? Idini byakubereye ibisate by'urutare. Kandi itorero ry'abadivanisi munsi wa karindwi ryari itorero ryiza. Kubera iki? Icyo rirusha yandi nuko iryo torero ryemera Bibiliya kuva ku itangiriro kumanuka kuzamuka muri Maraki, kuva muri Matayo no kuzamuka kugera mu Byahishuwe. Rikemera n'ubuhanuzi bwose buri muri Daniel no mu Byahishuwe na Zahe hose. Ariko byakubereye ibisate by'urutare kubera ko ntabwo wamenye uko witwara. Isabato yonyine gusa niyo ushingiyeho, nayo ukayubahiriza agapande. Dufite abadivanisi munsi wa karindwi basigaye basa n'abakatolika. Dufite abadivanisi munsi wa karindwi basigaye basa n'abantu bo hanze. Uzabona mu minsi mikuru ku isabato, uzabona mu masoko ku isabato, uzabona mu mirima ku isabato, uzabona mu business ku isabato, uzabona mu masafari ku bibuga by'indege no ku bigo bategera amabasi ku isabato. Kubera iki? Ariko ugenda uva ngo umudivana muswaka byakubereye ibisate by'ubutare. Manake we ntiwegamiye kuri Yesu, wegamiye ku idini. Wibuke neza ko Kristo igihe aranga nta dini yararimo. Wibuke ko intumwa za Yesu Kristo nta dini runaka yari birimo. Aya mazina y'amadini yaje ejo bundi. Ariko kuba hari idini nta kibazo. Ikibazo nuko idini ishobora kunyuranya na Bibiliya. Naho kuba bafata idini ryakwitwa runaka cyo si ikibazo. Bakristo bavandimwe, nicyo kintu nagira ngo tuvuganeho kuri mugoroba. Ndabinginze nubwo mureba isi irimo kuza ibirwara byitwa ngo ni coronavirus, hashobora kuza n'ibindi. Ntabwo mpanuye, ahubwo niko bibiri bivuga, hashobora no kuza n'ibindi. Mwige ubuhanuzi neza, muve inyuma y'abahananiya nahoze nkubwira. Kristo akubere urutare, akubere ubuhungiro, akubere ubwigobeko. Nusonza kubera ubwigobeko, nuhaga kubera ubwigobeko, nushomera kubera ubwigobeko. Uyu munsi hari abantu benshi batakaje akazi muri iminsi iki kirwara. Ariko harimo abantu bafashe Yesu Kristo nk'ubwigobeko bwabo. Hari abantu birukanwe mu mazu kuko baratunzwe no gukora ibiraka bagakodesha. None nta biraka bagikora. N'abakire babafungiye ubwabo. Ariko bakomeze kubona Yesu Kristo nk'ubwigobeko. Hari abantu basunga no gukomanga ku bipangu bagasabiriza kubera ko ari birema. Ariko bakomeje kubona Yesu Kristo nk'utare rwabo. Akomeje kubabera uruhungiro. Bakomeje kubona Yesu Kristo ari ubwisho bwabo. Hari abacuruzi batumiza ibintu mu mahanga, bize ku bigo by'indege, biheze za Mombasa, biheze za Dubai, biheze za Amerikani, bize ku mipaka. Ariko muri abacuruzi n'ababwiza tungwa harimo abantu na mbere yuko bacuruza Kristo bamugize urutare rwe. Ibintu ndetse harimo n'ibishobora kononekara, biri mu makamyo, biri mu ndege, birimo kononekara. Ariko Kristo akomeje kubabera urutare. Ndakwingize muvandimwe wanjye, n'iki kintu nashaka kugira ngo gusa Kristo akomeza kubera urutare. Nkuko Yakobo, nkuko Yosefu, Imana akomeje kumubera urutare n'igihe ari muri gereza, yararenganye, baramurenganyije ngo nuko yanze gusambanya muka Potifari. Kristo akomeza kubera urutare mu izina rya Yesu Kristo. Dushyize isengesho gufite uwombe. Mwami Yesu, urutare rwacu, urakoze kutugira neza kuri mugoroba. Mwami databuja kandi ufite ubushobozi, turakwinze kugira ngo
ubashe kuduhimbara kuko ubwacu ntabwo twabyibashisha, maze abavandimwe bacu bari hirya no hino, imfubyi, abapfakazi, abarwayi n'abafungwa n'abandi bose databuja tube urutare rwawe. Kandi databuja kino cyorezo, zino ngwane ziri kuri isi ze kutubera izo kuturimbura, ahubwo databuja bibe inzira yo kugira ngo tubashe kukwiyegereza Mwami, kubera ko ntabwo utwiyereka mu byiza gusa Baba, no mu mitingito, no mu mipfunda, no mu buhihusi, naho ujye uhatwiyerekera Mwami Yesu. Baba, reka tukomeze tubane nawe mu izina ryawe ryera. Amen.